Aha, shuti bavandimwe bakunzi ba Patches TV nongeye ko suhuza igitondo kiza mwaramutse neza nizera ko mwasinziye amahoro mwarose neza mwiteguye gutangira umunsi munezerewe gahunda y'igitondo cy'umuri cyo ibereho kugira ngo ibazanire umucyo ku mutima kuri roho mutagatifu no ku mubiri kugira ngo mwirirwe mufite imbaraga zikora ikiza kandi nizo mbaraga zibabemo murwanye ikibi muharanire ikiza kuri uyu munsi rero nkuko mubimenyereye mu gitondo cy'urumuri ni ngewe ukibagezaho abazina ni yayandi Feribe Hirwa Tuzayisenga cyangwa Feri H3 ukibagezaho uyu munsi rero kuri tariki uyu munsi kwa gatanu tubafite ikiganiro kidasanzwe kiza cyane mwagiye mugaragaza ko mukeneye kumenya kugira icyo mukimenyaho abenshi mu bitangazamakuru hari n'abarifata nkaho ari intwaro ari igikoresho cyo kugira nabi munyumvishirize hari ababikora batujuje ibisabwa ugasanga mbese urwego rw'itangazamakuru rurimo ibibazo byinshi bitandukanye uravugamo ibitandukanye hari abakora neza hari abakora nabi hari abakora ibibi hari donc bagenda babivangavanga ugasanga biteye urujijo mu muryango nyarwanda uyu munsi rero Patches TV yabahitemo kubazanira umutumirwa ubizobereyemo ibintu by'itangazamakuru abimazemo imyaka ngira ngo iri hafi kurenga 30 kuko yabaye mu itangazamakuru rya hano mu Rwanda arikoramo araryigisha arikoramo ubushakashatsi agira uruhare mu ivugurura ry'amategeko arebana nabyo kubaka inzego z'itangazamakuru ndetse by'umwihariko hano kuri Patches TV tugize n'umugisha kumwakira kuvaho amaze guhabwa izindi nshingano shyashya muri iki gihugu nibwo tumwakiriye yagize n'uruhare mu itangira rya Patches aduha inama ibitekerezo no kutwongerera ubushobozi mu bitekerezo ndetse no mu bikorwa technique advisory support byose turamushimira reka rero ntabatwari umwanya munini mubereke abibwire hanyuma duhite twinjira mu kiganiro icyo tubuganiraho uyu munsi nta kindi muzi ibintu bita ngo media literacy ariko rero ntabwo ari media literacy ngo bihere aho ngaho muri zo ndimi z'amahanga ahubwo n'ubumenyi bw'imikorere n'imikoreshereze y'itangazamakuru icyo rero nicyo tugiye kuganira biraza kuduha ishusho y'inshingano nk'umuturage itangazamakuru cyangwa se inzego za leta turebe ko twavugurura urwego rw'itangazamakuru tukareka kwitiranya inkuru n'amakuru Juti bakunze rero ikiganiro cya gitondo cy'umuri kuri Patches TV reka duikaze Peacemaker mwaramutse muramahoro cyane Feri bien twaramutse natwe kuri Patches naho dukurikiye tumeze neza turi dufite amatsiko menshi yo kumenya media literacy cyari cyo kimari y'abanyarwanda hana bayumva batyo bakavuga ati ni ibintu bya media ni bya koranabuhanga cyangwa se n'ibyatangazamakuru byo twita traditional media ariko turaje tubyinjiremo byimbitse nshuti bakunzi bacu rero mbone no kwibutsa ko Peacemaker murabona mbungira mihigo kuko nari nabikomojeho ari mu rwego rw'itangazamakuru kuva hafi muri 1992 ngira ngo muri itangazamakuru ry'u Rwanda murumva ko ararifite ni nkuko nabyita gutangazamakuru ramutse ari umwana narigita ko yariteruye rikivuka rigikambakamba rigikura kugeze kuri ubu ngubu twavuga ko ribaye ubukombe uko ryagiye rihura ingorane ryawe nazo ko ryagiye risitara ko ryagiye ryeguka mbungira migo Peacemaker yarari hafi ari rimo niyo mpamvu rero uyu munsi twifuje kuganira nawe ariko kugira ngo mbere yuko tugera kuri media literacy cyangwa se kwinjira byimbitse muri ubwo bumenyi bw'imikorere n'imikoreshereze y'itangazamakuru nanabibutsa ko umwaka ushize ngira ngo ni byari mu kwezi kwa karindwi matariki 18 nibwo yahawe inshingano nshya zo gukora muri ministeri Minaloc ariko ashinzwe n'ubundi ni media policy analyst numva ko n'undi aracyari muri rwa rwego rw'itangazamakuru aracyatureberera aracyahari ariko ntabwo abereho itangazamakuru gusa abereho n'izindi nshingano agiye kutubwira mbere yuko tugeraho reka munyemerere mu baze mu tumaye niyo felicitation ko n'ubwa mbere tumubonye congratulations kuri appointment babahaye ariko se mugendeye ku nshingano ufite ubundi uriya mwanya uvuze iki
ku mibereho myiza y'abaturage. Umuturage ku isonga niyo ntera iri muri Minaroc. Inshingano mufite zivuze iki ku muryango nyarwanda? Murakoze cyane, mbonera umwanya wo gushimira Pacis TV yaduhaye uyu mwanya n'urubuga kugira ngo dusobanure ibijyana n'itangazamakuru, by'umwihariko inshingano itangazamakuru rifite ku rwego rwa Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, kuvaho inama y'Abaminisitiri yemeje ivugururwa ry'inzego za leta, ndetse muri zo hakabamo n'inzego zishinzwe itangazamakuru. Habayeho gushyira muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu imwe mu mirimo n'inshingano zijyana n'iterambere ry'itangazamakuru. Muri zo harimo umuyobozi mukuru ushinzwe gusesengura politiki igenga itangazamakuru, kujya inama ku byavugururwa, kujya inama ku byateza imbere itangazamakuru, ndetse no gukurikirana ishyirwa mu bikorwa bya politiki igenga itangazamakuru mu Rwanda. Uwo murimo rero akaba ari njye ushinzwe. Ikindi muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu yahawe nk'inshingano ni uguhuza ibikorwa bijyana no kubaka ubushobozi bw'itangazamakuru. Murabizi yuko itangazamakuru kugira ngo ritange umusanzu mu kubaka igihugu, nk'uko babigarutseho, ukagaruka ku bibazo itangazamakuru rihura nabyo n'uburyo byakemuka, ni uko abarikoramo bagomba kuba bafite ubushobozi. Si ubushobozi gusa bujyana n'amafaranga, si ubushobozi bujyana n'ibikoresho, hari n'ubushobozi bushingiye ku bumenyi, kugira ngo itangazamakuru rigereranywa nk'ubutegetsi bwa kane, rigereranywa nk'imbaraga zikomeye nk'umufatanyabikorwa wa leta n'izindi nzego, ribashe gukora akazi rishinzwe rifite ubwo bushobozi. Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu rero uretse kuvugurura, kugenzura, kujya inama, gukora ubushakashatsi ku cyateza imbere itangazamakuru biciye muri politiki inoze, izajya inakurikirana ibijyana no guhuza ibikorwa byo kubaka ubushobozi bw'itangazamakuru mu Rwanda. Mvuze mu magambo make, izo nizo nshingano Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ifite, ariko nanone nkongeraho yuko muri rusange ikwigendera hafi icyatuma umunyarwanda aba ku isonga, nk'uko babigarutseho, mu nzego zitandukanye zimushinzwe, mu miyoborere myiza, mu mibereho myiza twifuriza umunyarwanda, mu iterambere rye, nawe akarigiramo uruhare. Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu nayo ikaba ibishinzwe. Murakoze. Turamushimiye Bwana Mbungiramihigo Peacemaker kutukira ku mayange y'inshingano. Ngira ngo umwaka ushize ubwo byagirwa icyizere cyo gushingwa iriya mirimo, hari benshi babyibajijeho ese yaje kuba media analyst wa Minaroc, dore ko nayo ikeneye izo mbaraga zo kumenya ibivugwa mu baturage, ibivugwa kuri ministeri muri rusange, ese agiye gukorera igihugu. Ariko arabisobanura muri rusange ko inshingano ministeri yahawe zibereyeho umuryango nyarwanda muri rusange. Ni iby'agaciro rero. Bwana Mbungiramihigo Peacemaker, media literacy cyangwa se tugenekereje mu Kinyarwanda icyo bita ubumenyi ku mikoreshereze y'itangazamakuru, ibi bintu bivuze iki udukurikiye? Nk'abanyamakuru twe hari uko tubyumva, twumva n'inshingano zacu, ariko se mwabigarutseho kenshi cyane imibereho myiza, iterambere ry'umuturage, bihurira he n'ibyo ngibyo? Ndagira ngo mudusobanurire icyari cyo media literacy, none tuze guheraho tunareba n'akamaro ifitiye umuturage cyangwa se uruhare rwayo muri iryo terambere ry'umuturage. Murakoze cyane. Media literacy mu magambo
cyongereza nk'uko bigarutseho. Mu kinyarwanda nk'uko bivuze neza ni ukugira ubumenyi ku mikoreshereze n'imikorere y'itangazamakuru. Ubwo bumenyi ntibugomba kuba bufitwe gusa n'abakora umwuga w'itangazamakuru cyangwa abayobora ibitangazamakuru mu byiciro bitandukanye babarizwamo. Ubwo bumenyi bugomba kuba bufitwe ndetse n'abakurikirana itangazamakuru, ni ukuvuga abagenerwabikorwa b'itangazamakuru. Aha ngaha turavuga abakurikirana ibiganiro bita kuri televiziyo nk'iki kiganiro turimo, turavuga abakurikirana amakuru yacyo y'igitangazamakuru nk'iki, abakurikirana ibiganiro n'amakuru bita kuri radiyo zitandukanye, abakurikirana amakuru ndetse n'inyandiko zita ibitangazamakuru bikoresha ikoranabuhanga cyangwa byandika bigacapwa mu icapiro. Abo bose baba bakwiye kugira ubumenyi mu mikoreshereze y'itangazamakuru. Ni ukuvuga ngo bagomba kumenya itangazamakuru gishinzwe iki, gifite izihe nshingano, bakaba bazi icyo bivuga. Niba tuvuga tuti itangazamakuru rishinzwe gutanga amakuru, kuyatangaza, kwigisha, gufasha abantu kuruhuka, kubakorera ubuvugizi, kuba ikiraro gihuza abayobozi n'abayoborwa, kugira uruhare mu guherekeza gahunda zitandukanye za leta n'iz'abafatanyabikorwa kugira ngo abanyarwanda bazigire izabo, kuba umuyoboro w'isakaza bumenyi. Ibyo byose iyo tubivuga, umuturage cyangwa umunyarwanda ukurikirana ibihita mu itangazamakuru yakagombye kugira ubumenyi bwo kumenya uburyo asesengura ibitangazwa akavanamo ikimugirira akamaro, cyangwa akajora akareba ibitamufitiye akamaro akabireka, cyangwa akavuga ati ngewe mfite umusanzu wanjye nanjye natanga kugira ngo ibitangazamakuru bikore umwuga wabyo cyangwa bikore umurimo wabyo uko bikwiye. Ibyo rero bishaka guhora umuntu yihugura. Ubuzima ni ishuri. Media literacy cyangwa ubumenyi ku mikoreshereze y'itangazamakuru nuko itangazamakuru rikora ni inkingi y'ubuzima bwa buri muntu, bitagarukira gusa ku muntu ku giti cye ahubwo no ku nzego. Ni ukuvuga ngo kugira ngo itangazamakuru ribe umufatanyabikorwa w'inzego zitandukanye, yaba iza leta, abikorera, inzego zitegamiye kuri leta, zishamikiye ku madini, zishamikiye ku yindi miryango, kugira ngo izo nzego zose nk'uko zivuze zibashe kumenya uruhare itangazamakuru rizagira mu gufasha izo nzego mu kurangiza inshingano zazo uko bikwiye. Nuko izo nzego abazigize, yaba ziyobora n'abazikoramo, bagomba kuba bafite ubumenyi ku mikorere n'imikoreshereze y'itangazamakuru kugira ngo bamenye igikwiye guhita mu itangazamakuru babigizemo uruhare, cyangwa icyo itangazamakuru rikwiye kuba ribafasha kugira ngo bagere ku nshingano zabo. Ibyo rero byose ni ubumenyi bukwiye gukorwa, byaratangiye mu bihugu bitandukanye, ahubwo ubumenyi bwigishwa muri kaminuza, bukigishwa mu mashuri yisumbuye, bukigishwa mu mashuri abanza, kugira ngo umuntu atangire yitegura kumenya uko akorana n'itangazamakuru n'uko rimufasha akiri muto kugeza akuze, bityo noneho bimufashe no kwiyubaka no gukora imishinga yatuma atera imbere itangazamakuru bigizemo uruhare. Mu Rwanda rero natwe tukaba twaratangiye uwo murongo wo gushyira mu bukangurambaga butandukanye bukorwa, yaba mu mashuri, yaba mu nzego zitandukanye z'ubuzima bw'igihugu, kugira ngo ubwo bumenyi bw'imikorere n'imikoreshereze y'itangazamakuru bushyirwe mu igenamigambi, yaba iry'inzego za leta, yaba iry'inzego zigenga, yaba amashuri, bikaba imfashanyigisho n'amashuri akabyigisha kugira ngo twese hamwe dutarize umugozi umwe wo gufatanya itangazamakuru mu kubaka u Rwanda twifuza. Murakoze cyane, murabisobanuye neza, birumvikanye. Ni ikintu cyiza cyane ngira ngo kuko kitakigaragaza uruhare rw'itangazamakuru cyangwa rw'amakuru mu iterambere ry'umuturage hariya ku isibo aho abarizwa hose. Abadukurikiye barabizi, natwe turabizi. Umuntu navuga ko bivugwa ko umuntu is information creator,
urebye wenda uko nabyita mu kinyarwanda ukuvuga ngo ni umunyamakuru utarabigize umwuga, inkuru iraza nawe akishimira kuyitambutsa kandi akashimishwa nuko inkuru yagize ku bavandimwe, ku baturanyi. Mpereye nko ku rugero mu ijoro rya cyari inkuru nziza yaje, hari umu social influencer umwe wayishyizeho Rob Cyubahiro, itashyira ati breaking news ati imipaka bayifunguye, ariko ngiye ndibuka nyibonye ikintu cyaje mu mutwe cya mbere ni source ni source no kujya kureba ko account ye iri verified byo baraho ngo bita bigukizera, ariko ugasaba kuvuga ati iyi nkuru ivuye no kuri ministere ibishinzwe ko yahise ibitangaza. Ariko se ukibaza uti ministeri idahita ibitangaza iriya nkuru nayumvise nashobora kuhita nyibwira abandi bavandimwe, bikaba bigeze Gicumbi, Kizigatuna, byambutse imipaka. Ubwo ni mu gihe iyo bitaza kuba biri verified iyo nkuru, ubwo narenze urwego rwo kuvuga ngo ndi umunyamakuru njyewe birimo nk'umwuga, birenze kuri social influencer nka Rob Cyubahiro kuvuga ngo nawe abikora nk'umwuga. Ariko umuturage byari guca mu gutwi gutyo, we ubwo bumenyi ntabwo agiye mu ishuri nk'uko mubivuze, hari amashuri birigishwa, natwe turabishishikarizwa kushungura, tukamenya, tugatandukanya inkuru, tukamenya amakuru. Mu yandi magambo kuvuga ngo hari icyo tuba dushaka kumenya n'icyo tuba dukeneye kumenya. Amakuru niyo tuba dukeneye ko aratwigisha, araduhugura, bitandukanye n'inkuru rero za nyiri zo kugenda cyangwa za munyumvishirize. Umuturage uri hari mwisibo hariya ibwana cyangwa hariya usingajwiri, we ntabwo ari kujya ku ishuri. Ni ukuvuga ngo iyi media literacy we izamufasha gute? Duhere hano mu Rwanda iwacu media literacy yo biraca mu zihenzera kugira ngo umufashe n'abamenye uburyo agomba gushungura, agatandukanya inkuru, akayitandukanya amakuru, akayitandukanya n'inkuru, za nkuru zisenya za rutwitsi mu nyumvishirize akazitandukanya n'amakuru yigisha yubaka. Urakoze cyane, bivuze neza ko umuntu ari mu Cyongereza bavuze yuko ari information creator, ni ukuvuga ngo umuntu wari we wese mu cyiciro abarizwamo, yaba wa muturage wibereye mu isibo ye mu mudugudu, yenda utaragize amahirwe yo kwiga ngo aminuze, akaba yarize amashuri abanza cyangwa ndakacikiriza hagati, yaba uwize amashuri yisumbuye akarangiriza aho ntajya muri kaminuza, akayibereye mu mirimo y'ubuhinzi bwe, yagira ubumenyi ate? Ni ikibazo gikomeye ariko cyiza, ari nacyo gishingira kuri ubwo bumenyi bw'imikoreshereze n'imikorere y'itangazamakuru twifuza kandi na leta yifuza guha umwanya ukwiye muri gahunda zitandukanye ziteza imbere umunyarwanda. Nk'uko nabivuze ko mu byo nshinzwe nkurikiranira hafi muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu harimo gusesengura no gushyira mu bikorwa politiki igenga itangazamakuru, biri mu bizashyirwa mu mirongo migari izagenga politiki igenga itangazamakuru nshya turi kuvugurura, kuko iyo twari duherutse ari nayo twagenderagaho imaze imyaka 10, ya 2011, 2012 itangiye gushyirwa mu bikorwa. Ubu twaba tugeze igihe cyo kwivugurura. Mu byo tuzavugurura rero harimo n'iyo ngingo ijyana na media information digital literacy. Nongeyemo digital literacy kuko turi mu isi y'ikoranabuhanga, niho isigeze, mu isi igeze. Bigarutseho mw'iriburiro ry'iki kiganiro uvuga uti itangazamakuru rihura n'ibibazo bitandukanye, yaba rikoramo, yaba barikoresha, yaba barikurikira, ugasanga barahura n'uruhurirane rw'amakuru aturuka hirya no hino, yaba aturuka ku mbuga nkoranyambaga, yaba aturuka ku baturage, kuko ikoranabuhanga riduha telefone ukaba wahitisha nk'uko wari ubivuze ubutumwa butandukanye nk'ubwo twaraye dukurikiye bujyana n'ifungurwa ry'imipaka ihuza u Rwanda n'igihugu cy'abaturanyi cya Uganda. Umuntu akibaza ati ayo makuru aturutse he? Iyo rero ufite ubwo bumenyi navugaga ku mikorere n'imikoreshereze y'itangazamakuru, umenya n'inkomoka y'ayo makuru mbere y'uko yasangiza abandi, ukabanza ukayagenzura. Ibyo twigisha ari nabyo dusaba nyene abayobozi b'inzego zitandukanye guhera ku isibo, ku midugudu, ku tugari, imirenge, uturere n'intara no ku rwego rw'igihugu, kubisobanurira abanyarwanda mu nyigisho baha abaturage n'abanyarwanda muri rusange. Ibyo rero tuzabishyira muri politiki igenga itangazamakuru kugira ngo abanyarwanda bahabwe imirongo migari igenga politiki igenga itangazamakuru,
mu kuvugurura imikorere n'imyigishirize n'ubukangurambaga n'imikoreshereze y'itangazamakuru n'imbuga nkoranyambaga kugira ngo umuntu asobanukirwe icyo avanye ku mbuga nkoranyambaga n'igitangajwe n'itangazamakuru n'icyo asomye mu bitabo n'icyo yumvise kuri televiziyo na radiyo. Ese koko ni amakuru nyayo nahagararaho, inkomoko yayo ni iyihe? Ese mfite uburyo nagenzura isoko y'aya makuru ahantu hatandukanye, yaba ku mbuga nkoranyambaga, yaba kuri murandasi, yaba mu bitabo, yaba mu biganiro numvise mu bitangazamakuru bitandukanye, noneho nkaza gufata umwanzuro ku cyo numvise niba koko ari ukuri mbere y'uko ngisangiza abandi, kugira ngo kitaba ari igihuha ngiye gusangiza abandi kikaba cyatera umutekano muke cyangwa kigahindura imitekerereze n'imikorere y'abantu. Ibyo rero nibyo dushishikariza abanyarwanda kudafata ibintu byose uko biri. Murabizi mbere y'uko twinjira mu iterambere ry'ikoranabuhanga twari dufite itangazamakuru rimwe rishingiye kuri radiyo gusa, ku buryo icyo watangazaga kuri radiyo nkanjye wayikozemo igihe kinini cyabaga gifatwa nk'ivanjiri. Ni ukuri radiyo yabivuze, wimvuguruza, njye nabyiyumviye, wabyumviye nibyo, ariko ntibivuga yuko nubwo byahise kuri radiyo ari ukuri. Banza ugenzure urebe niba koko ari ukuri. Icyo nicyo dushishikariza abantu, kuko abanyamakuru bakora ku maradiyo n'ibitangazamakuru bitandukanye ni abantu nk'abandi. Ashobora kwibeshya akanyerera cyangwa agasobwa, ariko nanone icyo nanone dushishikariza itangazamakuru nanone n'abarikoramo ni ukuba abanyamwuga, kwirinda gutangaza icyo badahagazeho, icyo batacukumbuye, icyo batagenzuye neza mbere y'uko bagisangiza abandi, kuko itangazamakuru turifata nk'umwarimu, turifata nk'ishuri, tuvomamo amasomo, tubivanamo inyigisho, tubivanamo amakuru adufasha n'isakazabumenyi. N'abarikoramo dubasaba nyine nabo gukora kinyamwuga. Ibyo rero nibyo bizaba bishingiye kuri ubwo bukangurambaga buzakomereza aho buri, kuko uko bimeze ntibiragera ku rwego rushimishije. Ari nayo mpamvu muri politiki igenga itangazamakuru nshya tuzashyiraho iki kintu kizibandwaho kugira ngo abanyarwanda babishyire muri ngamba zabo, babishyire mu igenamigambi, babishyire mu mfashanyigisho zitangwa mu mashuri, bityo noneho twubake itangazamakuru twifuza ribereye u Rwanda kandi riza rikemura bimwe mu bibazo bishingiye ku bumenyi buke bamwe bafite ku itangazamakuru n'imikoreshereze yaryo. Ni byiza cyane rero abadukurikiye nabibutsa ko turimo turaganira kuri media literacy cyangwa se ku bumenyi bw'imikorere n'imikoreshereze y'itangazamakuru, ariko cyane cyane twibanda ku gihugu cyacu nk'u Rwanda, tureba hamwe n'uruhare ryagira ku iterambere ry'umuryango nyarwanda, aho twatumiye dufite umutumirwa uturutse muri Minaloc kandi akaba ari impuguke, inararibonye, umushakashatsi, byose byiza bifite aho bigejeje itangazamakuru muri iki gihugu cyacu. Nyakubahwa Peacemaker, mwagiye mugaruka cyane ku itangazamakuru, nubwo byumvikanye ko media literacy ari n'inshingano z'umuturage, ari ubumenyi n'umuturage akwiye kuba afite, ariko itangazamakuru mwagiye muri garuka cyane, bivuze ngo naryo rifitemo uruhare runini. Twiga itangazamakuru batubwiye ko ubundi umunyamakuru tumwita mu cyongereza twamwita nkaho ari truth seeker. Ni ukuvuga ngo ni wa muntu uhora ashaka ukuri kw'ibintu, ariko ukuri kw'ibintu ugasanga uyu munsi nukubonye, ejo ugahora ugashakisha, ugahora ushakisha. Hari igihe bigera ugasanga nk'ubu ikoranabuhanga ryaragakemuye, ugasanga nk'ubu ngubu hari nk'inkuru ugezeho y'ukuri, ariko ari ukuri kw'igice ukaba wayitangaza. Bikunze gushika, bikunze kubaho, n'abagukurikira bagafata ya nkuru, icyo gihe inkuru ituzuye idafite ukuri guhagije ifatwa nk'ikinyoma. Ese iyo byabaye mu itangazamakuru hakwiye gukorwa iki? Umunyamakuru wabibonye n'amaso arashakisha ukuri, ni ukuri kw'igice nagutangaje, ese birangira aho ngaho? Bari amakosa. Iyo umunyamakuru mu nshingano ze murabizi ashinzwe gutara amakuru, kuyasesengura no kuyatangaza. Uwo murongo cyangwa urwo rugendo acamo atangaza amakuru, mbere y'uko ayatangaza agomba kubanza kuyasesengura
akabanza agashakisha inkomoko yayo, akabanza agashakisha ukuri kwayo, agashaka impande zose zirebwa n'iyo nkuru, agakora ubushakashatsi, akareba n'impuguke zitandukanye zikamusobanurira ayo makuru, kuko inkuru iba ifite ibice bitandukanye, kugira ngo uzayikurikira wihabwa imufashe. Hari ukuhabwa amakuru ku buzima bw'igihugu, ariko noneho ayo makuru afite iyihe ngaruka nziza cyangwa n'icyo agiye guhindura ku mitekerereze y'abantu, ku mikorere yabo, ku bumenyi bafite, ku mibereho yabo. Ibi byose agomba kubitekereza, kuko ntago yikorera, ahubwo akorera abanyagihugu cyangwa abanyarwanda cyangwa abamukurikira mu gitangazamakuru cye. Iyo rero umunyamakuru aguye mu mutego wo gutangaza inkuru y'igice, harimo uruhare rw'inzego ebyiri. Urwa mbere ni urwe ku giti cye, umunyamakuru wataye ayo makuru ntasesengura uko bikwiye mbere yo kuyatangaza. Hakaba n'uruhare rw'umuyobozi, kuko iyo uri umunyamakuru ugera n'umuyobozi ukuyobora, aribo bita abanditsi bakuru, bakira ayo makuru bakayasesengura mbere y'uko bayaha umugisha ngo ahite. Iyo umuyobozi rero w'ubwanditsi cyangwa w'amakuru atakoze umurimo we neza, nabyo ni ikindi kibazo ku gitangazamakuru. Ari nabyo dusaba buri gihe, yaba mu mashuri yo twigisha, yaba mu mahugurwa dutanga, yaba mu biganiro tugirana n'abayobozi b'ibitangazamakuru cyangwa abanditsi bakuru, ko bagomba kwitwararika ku bitangazwa mbere y'uko bijya ahagaragara kuri radiyo, televiziyo cyangwa ibinyamakuru byandika cyangwa bikoresha ikoranabuhanga. Uwo ni umurimo w'imbanza ukwiye kwitabwaho, by'umwihariko ku munyamakuru waba wagiriwe icyizere cyo kujya gutara ayo makuru cyangwa kuyatangaza, ndetse n'uwahawe izo nshingano zo kuyobora ishami ry'amakuru cyangwa ry'ibiganiro. Ntibiba gusa ku makuru, biba no ku biganiro. No ku biganiro ni kimwe. Umuyobozi w'ibiganiro, yaba radiyo, televiziyo cyangwa urwego rundi rw'itangazamakuru, ikiganiro cyakabaye gihita cyose kigomba kuba cyabanje kwemezwa cyangwa guhabwa umurongo n'umuyobozi, kugira ngo agaragaze koko yuko iby'ingenzi bikwiye kwitabwaho muri icyo kiganiro bihari, kugira ngo ikiganiro kizagire umusaruro umuntu yifuza. Icyo rero twabagiramo inama. Munyemerere mbace mu ijambo gatoya. N'ubundi mutwigisha, mwajya mubitwigisha mu ndimi z'amahanga, kwibonera ikinyarwanda bikatugora. Ubundi hari icyo twita ko ari soft story cyangwa soft news na hard story. Urumva hari ziba zifite deadline. Yego. Hari inkuru nyakubahwa Perezida wa Repubulika ari kuri ibitaro, yabifunguye, byakemuye iki kibazo. Nk'umunyamakuru hari abo nashoboye kubona, hari n'abo ntashoboye kubona. Murabizi bimenyero mu itangazamakuru, ubwo twageraga muri studio dutangaza iyi nkuru, ntabwo runaka yari yagashoboye kutwitaba, gatangaza inkuru ugasanga ya nkuru ni igice. Aho turi kuri soft news, kandi ngomba kurara iyo uwo munsi itambutse, natambukije, reka nyite ko ari ikinyamakuru ukuri kutuzuye. Bigenda bite? Kuko ari kuri hard story ho ni ubushakashatsi burambuye, ariko kuri soft ndamutse ndenze uwo munsi, inkuru yabaye umuranzi. Uburyo umuntu abikora, turi kuri target, ariko si igihe cyabaye ko ya nkuru yatambutse ifite ukuri kw'igice, hakorwa iki? Uko umuntu abikora, nkuko wari bivuze neza, utanga urugero uti nyakubahwa Perezida wa Repubulika uyu munsi yatashye ibitaro inda bya Bushingi. Iyo nkuru ubwayo, kubera agaciro k'umukuru w'igihugu tumuha nk'uyobora abanyarwanda, nk'uyobora igihugu, byonyine kuba yayoboye umuhango wo gutaha ibyo bitaro, ubwabyo ni inkuru. Ku buryo unanayitangaje mu gihe ugiteguza abayikurikira kuza kubaha amakuru arambuye kuri uwo muhango wayobowe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika, byonyine biba bihagije. Nta gice cy'iyo nkuru ubutanze muri make ingingo z'ingenzi z'amakuru. Nta ingingo z'ingenzi, hari amakuru y'incamake, noneho hanyuze ukaza no kugera no ku gihe cy'amakuru arambuye. Iyo rero umaze kuvuga uti ingingo z'ingenzi, ukavuga uti nyakubahwa Perezida wa Repubulika yayoboye umuhango wo gutaha ibitaro bya Bushenge mu ntara y'Uburengerazuba,
iyo ni ingingo y'ingenzi y'amakuru. Ubuhaye ubuteye amatsiko abaza gukurikira kubikubiye muri uwo muhango n'ayo makuru, noneho ukaza kubirambura mu ncamake y'ayo makuru mu gihe utegura noneho amakuru arambuye mu gihe gitaha, kugira ngo uze gufata umwanya uhagije wo kubagezaho bimwe mu bikubiye mu butumwa yatanze, bimwe mu bikubiye mu byifuzo n'ibyishimo abazavurirwa muri ibyo bitaro bagaragaje, impinduka ibyo bitaro bizagira ku buzima bw'abatuye Bushenge n'inkengero zayo, amafaranga yatanzwe muri uwo mushinga, abayatanze ni bande, uruhare leta igira mu kwegereza abaturage ibikorwa remezo. Ibyo byose ukaza kubirambura amakuru yawe, ariko wabanje gutanga incamake y'amakuru akomeye, kuko amakuru yose agira ibyiciro bitandukanye barizwamo. By'umwihariko rero iyo ari inkuru irimo umukuru w'igihugu, iba ari inkuru ifite agaciro, wanaboneye umwanya uhagije wo gutegura. Nk'umunyamakuru utagomba gufata nk'ibintu bisanzwe, nk'izi nkuru zisanzwe ushobora guhura n'umuntu ugize impanuka hano hirya aha ukayitara n'iki, bitandukanye n'iyo nkuru iba irimo umukuru w'igihugu, ubwaryo ihita igira agaciro. Ibyo rero umunyamakuru bajya bagwamo umutego, ni ukuvuga ati tubyita mu rurimi rw'icyongereza scoop, ngo ntanga abandi gutangaza amakuru agezweho, agashaka gucikanwa, dushaka viewership na leadership, gukurikirana itangazamakuru ryawe, igitangazamakuru cyawe kugira ngo kimenyekane. Ni nayo mpamvu abantu benshi bagwa mu mutego gutangaza amakuru y'ibinyoma, cyangwa gukabya amakuru, amakabyankuru, cyangwa gushitura. Ibyo rero bikanagendana na kamere ya muntu, akenshi usanga ikunda gushiturwa. Kamere ya muntu iba ikeneye ikintu kishitura, ikintu kidasanzwe, gitandukanye n'ibisanzwe by'ubuzima bwa buri munsi. Ibyo rero abanyamakuru rimwe na rimwe babigenderaho kugira ngo bakurikirwe n'abantu benshi, cyane cyane ikoranabuhanga kuri biri tworohera. Niba ukoze inkuru nka kuri Patches TV ukayishyira ku rubuga nkoranyambaga ugenderaho ufite, yaba YouTube cyangwa Twitter cyangwa Facebook cyangwa izindi, ukagira abagukurikira benshi, kuri wowe wumva wishimye kuko ubaye icyamamare kuko ugira abagukurikira benshi, ariko rimwe na leadership nyinshi cyane. Ibyo rero ikadufasha cyane, ikadukorera umuti, ikadushuka, bigatuma tugwa mu mutego udakora kinyamwuga, bigatuma none k'agaciro wakabaye ugira nk'umunyamakuru ukora kinyamwuga uragataye, kubera inkuru imwe gusa wakoze ikaguha abantu benshi bagukurikira, ariko irimo ubusa, iri igice kwa kuri wakabaye usangiza abandi ntikuboneke. Icyo rero nicyo kintu dusaba abanyamakuru, nicyo dutsindagira, gukora kinyamwuga, kubariza amahame agenga umwuga, no kubaha abo ukorera. Kuko iyo uha abantu ikinyoma, ukuri kw'igice, ari wowe utagaciye imbere yabo, ari bo nabo ntibaguhaye agaciro, ari nabo urabahemukiye, kuko ntabwo bubatse, ntubafashije. Ari nabyo rero tushaka no kumvisha abanyarwanda muri bwa bumenyi bw'imikorere n'imikoreshereze y'itangazamakuru, kuko bose abakora umwuga w'itangazamakuru ntabwo ariko bakora umwuga uko bikwiye, ntabwo ariko bubahiriza amategeko agenga umwuga, ntabwo ariko bose bubahiriza amahame awugenga. Ibyo rero bagomba kubimenya nk'abanyarwanda, ari byo rero tuzashyira mu mirongo migari igenga politiki igenga itangazamakuru, ikanashyirwa mu bikorwa mu byiciro bitandukanye nk'uko nabigarutseho. Ibyo ni byiza, birumvikana, ni inama itureba twese nk'abari mu rwego rw'itangazamakuru cyane, bizagira koko akamaro n'abadukurikira, abo tugezaho ayo makuru yacu. Ariko rero hari ibimenyero muri itangazamakuru ry'iki gihugu, namwe muririmo, ntabwo nabicuru ahandi nk'umunyamakuru. Ni ukuvuga ngo ibitaro bya Bushenge, niba Kiliziya Gatolika yarabigizemo uruhare, nyiricyubahiro Karidinali azaba ariyo, nzamanuka nk'umunyamakuru ntandike cyangwa ntangaze ngo ibitaro bya Bushenge byatashywe ku mugaragaro, mvugishe bose birumvikana. Nzaba mfite inkuru, umutwe w'inkuru uvuga ngo byatashywe. Umunyamakuru w'ikinyamakuru cya leta azamanuka kubera na nyakubahwa azaba ariyo perezida wa repubulika, yandike ngo ibitaro byatashywe ku mugaragaro, ku inama twagiriwe
na nyakubahwa niko zandika ariko umunyamakuru uri hariya ufite hirwa.com cyangwa hirwa.rwa azajyayo yego afite ya pressure ya leadership cyangwa viewership no kuri scoop iramupushinga cyo kuzagerayo nje ntabwo nzandika bariya nzagera ngo ngiye kureba umutwe niyo mpamvu uzasanga mfite nk'umutwe uvuga ngo bombori mu myubakire y'ibitaro bya Bushenyi hanyuma mfite ngere nk'umuturage tuvuga nambwira atari ko rero gitifu yari imisumari yariye amabati ariko kubera ko mwitaha ry'ibitaro nabonye gitifu w'umurenge wenda yambwiraga gitifu w'akagari cyangwa ego w'akagari ibitaro byubatsemo nge nkamwita gitifu w'intuza kuberana namuzi n'amazina nkayandikamo gitifu runaka yariye imisumari n'amabati kandi inkuru ntayanditse yagezeyo none se ikembe ibonye wenda nanjye bikavuga ntabwo byari bikwiye namenye ko atari gitifu uriya navuze ni gitifu wundi icyo gihe nabigenza icyo ukora nk'umunyarwanda ukurikiye amakuru tugaruke kuri bwa bumenyi bw'imikorere n'imikoreshereze y'itangazamakuru nk'umunyarwanda usomye iyo nkuru kuri hirwa.com usanze bayihaye umutwe ugira uti bombori mu myubakire y'ibitaro bya Bushenyi havugamo gitifu witwa Bonaventure w'umurenge atariwe kandi igihe wabwiye ni gitifu w'akagari wowe icyo ukora hari uburyo bubiri nk'umunyarwanda wabonye amakuru wayakurikiye kuri Radio Rwanda wayakurikiye kuri televiziyo n'ibindi bitangazamakuru kuko dufite amahirwe yo kugira ibitangazamakuru byinshi wanasomye n'ayo makuru kuri hirwa.com icyo gihe icyo ukora ni iki mahirwe ikoranabuhanga aduha n'uburyo bwo gusoma ndetse no gutanga ibitekerezo kuko bino bitangazamakuru byacu yaba televiziyo ibinyamakuru byandika yaba ibikoresha ikoranabuhanga byose bifite urubuga rwo gutangamo ibitekerezo hari uburyo bwo gukoresha telefone hari uburyo bwo gukoresha ubutumwa bugufi hari uburyo bwo kwandika ku mbuga ukandika uteye amakuru nasomye harimo ibinyoma kuko nge nayihagarariyeho cyangwa ni mutuyobore mutureberere neza kuko niba mukora ari ukuri kuko ari kuri radio bayivuze gutya televiziyo bayivuze gutya ikinyamakuru runaka cyabyanditse gutya none mwebwe mwandyanditse mutya twe turabona harimo urujijo mwituyobya ni mudusobanure neza uko iyi nkuru iteye icyo gihe rero umunyarwanda utanze umusanzu wo kuvuguruza ibyatangajwe ubu umugabo w'inyangamugayo cyangwa umugore w'inyangamugayo cyangwa umunyarwanda ureberera kuko igihugu ni neza yacyo mu mikoreshereze n'imikorere y'itangazamakuru kugira ngo rikore kinyamwuga iyo ubicecetse ni nkaho uvaye umufatanyacyaha cyangwa ushyigikiye iryo kosa mu mikorere n'imikoreshereze y'itangazamakuru twifuza ko abanyarwanda bamenya ni no kugira uruhare mu kunyomoza ibyatangajwe mu gihe atari byo icyo ni kimwe icya kabiri ufite ubushobozi bwo kugira nka telefone cyangwa umurongo w'ubuyobozi bw'iki gitangazamakuru urabandikira nabo cyangwa ukabahamagara icyo ni kimwe icya kabiri cyangwa icya gatatu ni no guhamagara urwego rubishinzwe hari urwego rw'abanyamakuru b'igenzura rushinzwe kugenzura niba ibitangazamakuru bigira amahame bakayashyira mu bikorwa ndetse bagakora kinyamwuga ukanabahamagara uko ngo twebwe dukurikije amakuru ko twayabonye harimo ibinyoma twabandikiye ubutumwa bugufi kugira ngo bayakosore bayavuguruze ntibabikora nimudufashe mu basabe ibisobanuro icyo gihe ubutanze nawe umusanzu nubwo waba utari umunyamakuru w'umunyarwanda mugenerwabikorwa mu kuvugurura mu gukosora ibikocamye cyangwa mu gusaba ko inzego zigira uruhare mu gukosora cyangwa mu kuvugurura imikorere idahwitse icyo rero ni kimwe mu bigize bwa bukangurambaga cyangwa bwa bumenyi bw'imikorere n'imikoreshereze y'itangazamakuru no gutanga umusanzu wawe nk'umunyarwanda noneho natwe tubishinzwe yaba ku nzego zishinzwe politiki yaba ku nzego zishinzwe kubaka ubushobozi bw'ibitangazamakuru yaba ku nzego zishinzwe kugenzura niba koko ibitangazamakuru byubahiriza amahame yabyo cyangwa amategeko abigenga natwe tugakurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'ibyo bitangazamakuru bigomba kuba byemereye kugenderaho kugira ngo duharanire kubaka itangazamakuru twifuza ariko nanone duharanire no kurengera inyungu cyane cyane ni ikintu gikomeye cyabo dukorera aribo banyarwanda bakurikira radio aribo bakurikira televiziyo aribo bakurikira amakuru ahita mu bitangazamakuru tuba dufite mu nshingano zacu kubarengera kugira ngo badahutazwa
cyangwa ngo uburenganzira bwabo bwo guhabwa amakuru nyayo cyangwa kwigishwa uko bikwiye, ubwo burenganzira bwabo budahungabana. Ibyo nibyo birumvikana, ariko ndacyatsimbaraye kuri cya kibazo cyahirwa dotirwa urugero ratanze kuko ikiganiro kiri live bari kutone mbona nkubone kirasigarukaho kuri social media zacu, ariko ikimpamvu twateguye ikiganiro kuri media literacy tureba uruhare rw'itangazamakuru, uruhare rw'abaturage, ese policy makers bo uruhare rwabo nurushye. Umutumirwa dufite w'inararibonye muri uyu mwuga yabidusesenguriye abitubwiye, ariko ni ukuvuga ngo noneho inama hano nshaka irareba cyane cyane abanyamakuru. Uriya mu mwanditsi mukuru cyangwa chief editor hariya kuri hirwa.rwa n'inkuru yayirekuye rwose, kandi mwumva ko we angle yahisemo n'iriya itandukanye n'iya Patchis cyangwa n'ikindi gitangazamakuru cya reportings ibindi. Ariko nawe inkuru yayitambukije nta wundi bugoma afite, n'uwagiye kuri tele kuzana amakuru nta bugome, nta n'umutima mubi, nta wenda ni umutego yagwemo cyangwa se n'impanuka yagize wo gutangaza ibinyoma, ubumenyi budahagije nabyo birashoboka. Ariko se mbere ko yibutswa akiburwa, we nihe nama mwamugira? Inama twamugira ni gukora kinyamwuga. Muri iki cyumweru dusoje icyiciro cy'amahugurwa agenewe abanyamakuru yateguwe n'inzego zibifite mu nshingano zazo. Nagize amahirwe yo kuyakurikirana. Kimwe mu bintu abanyamakuru bongeye kwigishwa ni amahame agenga umwuga wabo. Icyo kintu cyagarutsweho cyane. Amahame agenga umwuga wabo hari kwirinda inkuru zituzuye, zitarimo impande zose. Icyo ni kimwe. Cya kabiri, inkuru zidafite ubucukumbuzi nk'uko babigarutseho muri urwo rugero watanze, nta bucukumbuzi bwakozwe. Kwirinda inkuru zisebanya, kwirinda inkuru zitera impagarara, kwirinda inkuru zitubaka, zidagira impinduka nziza umuntu aba akeneye, kuko hari inkuru ishobora kubivuga ku bibazo ikeneye gukora ubuvugizi. Hari inkuru ishobora kubivuga ibyiza kugira ngo byubake abandi nabo babigiremo uruhare, nabo bateze imbere imibereho yabashingiye ku byiza abandi bagezeho. Ibyo byose babigarutseho. Noneho biga no ku cyo bita mu rurimi rw'icyongereza fact checking. Ni ukuvuga ngo turi mu ikoranabuhanga, turiyobora isi, turi mu isi aho itangazamakuru risanzwe twakozemo rya radiyo, ibinyamakuru byandika, hatarabaho interinete. Ubu ngubu noneho isura ry'itangazamakuru ryahindutse, noneho abantu bakagera amakuru menshi. Batanze urwo rugero rwa Hirwa, niwe watanze umurongo yahisemo wo gutangaza amakuru kuri kiriya gikorwa cyakozwe. Ariko noneho kubera ko ikoranabuhanga riduha ayo mahirwe yo gusakaza amakuru uko tubyifuza duciye mu miyoboro itandukanye ikoranabuhanga riduha, byaba itangazamakuru rikora kinyamwuga rimwe na rimwe hari ubwo bimirwa, bikashaka ko habaho bwa bugenzuzi bw'ibitangazwa ku mbuga nkoranyambaga, bwa bugenzuzi bwo kureba niba abanyamakuru koko bakora uko bikwiye. Ari naho ngaruka rero ku nama dukwiye guha abo banyamakuru. Abanyamakuru ni gukora kinyamwuga, ntabwo bigoye. Bisaba ubumenyi, iyo utabyigiye urabyiga, ukabona amahugurwa y'icyiciro runaka, yaba igihe kirekire cyangwa magufi, cyangwa ukajya kubyiga muri kaminuza. Icyo ni kimwe. Hari kugira ubuyobozi bw'igitangazamakuru bwawe nk'uko nabigarutseho bushinzwe kugenzura ibitangazwa. Hari kugira ubushobozi bwo kujya kuri ya makuru, kuko iyo utayafite, iyo udafite ubwo bushobozi, rimwe na rimwe niho habamo kugwa mu mutego w'abanyamakuru bamwe bayashakisha ku mbuga nkoranyambaga yatangajwe ku buryo butuzi, akahita yafata uko ari akayatangaza kubera ko atabonye ubushobozi bwo kugera ahandi amakuru ari ku isoko yayo. Ibyo byose ni ibintu dushyira hamwe kugira ngo dufashe yaba bwa bushobozi abanyamakuru bakeneye, nk'uko nabivugaga by'amahugurwa atangwa buri munsi n'igihe kinini kugira ngo abanyamakuru biyubake. Ariko noneho no kuha ubushobozi inzego zo gufasha igenzura ry'ibyatangajwe kugira ngo habeho kubikosora vuba, habeho gusesengura ibibazo byabaye no kubishakira ibisubizo, no kugena politiki nk'uko nabivuze tubikurikiranira hafi, izagenga imikorere no kuvugura amategeko, by'umwihariko kureba ibigenderwaho kugira ngo ibitangazamakuru bishingwe, ibyo
bikwiye kuba byujuje kugira ngo itangazamakuru gitangire cyujuje ibyangombwa byose, no kugira ngo kuba umunyamakuru nabyo bihabwe agaciro, nabyo hatabamo icyuho cy'uko abantu bose bifuza ko abanyamakuru bose bababo. Ibyo byose ni ibintu bishamikiye kuri urwo rugendo turimo rwo kubaka itangazamakuru twifuza. Ariko nanone nk'uko umuryango muri rusange uteye, hari abakora amakosa nkana, atari uko afite ubumenyi buke, ahubwo wenda kubera ko afite za mpamvu ze bwite zo kurengera inyungu ze bwite, zo gushaka indonke yihuta, bitewe nuko yakurikiwe n'abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga, bamwe babyungukiramo barabishyura. Ibyo rero bikaba byatuma wa muturage wa munyarwanda dukorera abigwamo. Ari nayo mpamvu ubumenyi ku mikorere n'imikoreshereze y'itangazamakuru ari ngombwa kuri twese, kugira ngo tutaza tugwa mu mutego wo kwakira ibyo tutangarijwe byose uko biri. Ndabashimiye. Tugana ku musozo, ndagira ngo mutange inama kuri uwo muturage musorejeho, kuko twese niwe tubereyeho. Muri Minaroke muragira muti umuturage ku isonga, natwe mu itangazamakuru umuturage niwe tubereyeho. Mpora mbibwira inshuti, abakunzi b'ibiganiro byacu ko ibyifuzo byabo aba ari inshingano zacu, badahari ntacyo twaba dukora. Iriya scoop mwavuze muri media, kuko tugira iriya pressure, kuko gutanguranwa cyane na soft news, ariko se n'iriya scoop uko iri mu baturage, noneho by'umwihariko mubagira inama wenda nko mu munota, bo bakwiye gukora iki tuganisha kuri ya nsanganyamatsiko y'uyu munsi, ubumenyi. Media literacy ubundi nkuze kwita ko ari ubumenyi n'imikoreshereze y'amakuru tuba twakira. Uriya muturage nawe ari kuri pressure, njya bibona ku mbuga nkoranyambaga tubaho, cyangwa muri za WhatsApp, iy'umudugudu, iy'umuryango remezo, iy'impuzamiryango remezo, inkuru ikaza yirukanka, ukabona abantu batanguranwe kwikubitaho, ariko ntabashishoje. Uriya muturage we muramugira iyihe nama? Inama namugira, cya mbere ni ukubabwira yuko amahame n'amategeko agenga imiyoborere y'isi anashingiye ku burenganzira bwa muntu, aha urubuga rusesuye buri muntu gusakaza amakuru, gusakaza ubumenyi n'ibitekerezo yifashishije imiyoboro itandukanye, yaba itangazamakuru, yaba imiyoboro duhabwa n'ikoranabuhanga, ndetse n'ubundi buryo duhabwa n'inzego z'ubuyobozi mu gutangaza amakuru n'ibitekerezo byacu. Aya mahame arahari, ubwo burenganzira turabufite, buri munyarwanda nawe arabufite nk'uko itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ribyemera. Ariko nanone amategeko nanone adusaba ko tugomba kwirinda kurengera, kwirinda kugwa mu mutego wo gusakaza amakuru, gutanga ibitekerezo, gusangiza abandi amakuru udahagazeho, utabanje gucukumbura, kuko ashobora kuba nka ya virusi ikwira ku bantu benshi, kuzajya kuyihagarika bikaba byagorana. Icyo ni cyo cya mbere nabasaba. Ubushishozi bagomba kurangwa mu mikorere, mu mitekerereze, mu myitwarire, ibyo nabyo bakwiye kubyitaho cyane ko ikoranabuhanga riduha amahirwe yo gutangaza amakuru, kuyasangiza abandi ku buryo bwihuse akagera kuri benshi. Ni nako ikoranabuhanga riduha, navuga, icyuho cyo kuba umuntu yagwa muri uwo mutego no gutangaza amakuru udahagazeho. Ni nayo mpamvu rero tugomba gushishoza. Ni nk'uko mu Kinyarwanda bavuga ngo akarenza umunwa akarushya ihamagara. Ni kimwe no gukoresha ikoranabuhanga, gukoresha itangazamakuru, gukoresha uburyo bwose isakazamakuru, isakaza ubumenyi dufite muri iki gihe cy'ikoranabuhanga bisigaye byoroshye. Ni nako tugomba kurangwa n'ubushishozi mu gutangaza ibyo dufite twabonye, kuko icyo tugomba gushyira imbere ni ikinyura abantu, ni ikibafitiye akamaro, kwirinda icyabatera ibibazo. Murakoze. Ndagushimiye cyane. iyo uza kuba turi muri sale nagasabye abo turi kumwe tukahuza ibiganza tukagushimira, ariko wowe dukurikiye ntacyo ibyo biganza bihurize ku mutima wawe. Dushimire umutumire twari dufite, kandi tunashimire ubuyobozi bukuru bwa Pacis buba
bwadukoreye bwaduhaye umurongo tugenderaho kugira ngo tubagezeho ibyo mwifuza, amakuru mukeneye, tubagezeho ibibahugura ndetse n'ubukangurambaga bugamije kubaka umuryango mugari w'Imana, umuryango nyarwanda. Umucuranzi Koffi Olomide yararimbye ati lokota yakana essentiel vérité et na escalier. Yaravuze ati kinyoma kirukanka iyo kigenda na essentiel cyangwa lift, ariko ukuri ko kugenda kuzamuka stairs kugenda kuzamuka ama escalier ingazi. Namwe murabizi mu nyubako wenda mushobora kuba mukoreramo izamutse na lift ugerayo kare, wazamuka na escalier ukagerayo utinze. Inama rero duhawe na Bwana Mbungiramihigo Peacemaker ziradushishikariza nk'abaturage mbere na mbere, ziradushishikariza gushishoza. Ntacyo byamara kwirukanka gutanga amakuru ntahagazeho, niko yabyise, gutanga amakuru duhagazeho, hanyuma ayo makuru akaba ariyo dusangiza abo abavandimwe n'inshuti zacu muri rusange. Aho kwirukanka gutanga amakuru tudahagazeho ashobora koreka imbaga, ashobora kubiba ya virus nk'uko yabivuze, cyaba ari icyorezo nk'iki ngiki cya covid turimo duhangana nacyo muri iyi minsi. Ntabwo rero byari bikwiye. Inama nziza dukwiye kuba dusigaranye niyo kuvuga ngo duharanire gutanga amakuru duhagazeho, aho bizaba bitandukanye n'inkuru. Reka duharanire rero gufata inkuru tuyumve, tuyihagarareho, tuyishungure, dutangaze amakuru. Ngira ngo igihembo nyamukuru twese ko twagira ntabwo ari guharanira scoop, ntabwo kujya pressure ya scoop ngo twayigarutseho, ahubwo no kugira no kunezerwa nuko natanze inkuru yubaka umuryango w'Imana. Ndabashimiye rero mwese twari kumwe mudukurikiye ikiganiro ni Gitondo cy'Urumuri, mwari kumwe na Feri HT ndetse n'umutumirwa wacu Mbungiramihigo Peacemaker waje aturutse muri Minaloc. Rero tumushimire kandi munatugereze intashyo kuri honorable minister Gatabazi. Nawe ni umukunzi wacu, tugira inama kenshi, twanamusezeranyije ko ari ubukangurambaga tugomba gukora buhoraho bwo gukebura umuryango nyarwanda. Turabashimiye rero namwe mudukurikiye, mwakoze cyane, mwirirwane amahoro n'amahirwe.